umwana uwahoze ari ministre w'intebe w'u Rwanda Faustin Twagiramungu yitabye imana marabira mu gitondo cyo kuri iki cyumweru cya Pasika. Rodolphe Shimwe Twagiramungu yari yajyanye n'abagenzi be kubyina, abaganga baracyashakisha icyamwishe. Yitabye imana afite imyaka 34 y'amavuko. Yari umuririmbyi uzamuka, imwe mu ndirimbo ze zamenyekanye cyane niyo yise Mama. 12 janvier 88, tu m'accueilles, ma terre au grand lac et aux mille collines. Une enfance aisée, je ne m'en cache pas, j'ai la grosse baraque, la grosse car et tout ce qui va avec. La belle vie, mais je ne me doutais pas du mal que préparaient les fous de ma nation. Une famille formidable, maman est pieuse, ses prières nous protègent du diable. À l'école, j'ai des amis qui sont encore à mes côtés aujourd'hui. Dieu merci, malgré tout, je garde quelques souvenirs de toi. Les terrains de foot en terre, les coups de bâton sur les doigts en classe, on ne voulait pas se taire. En bref, entre toi et moi, jusqu'à mes 6 ans, tout se passe comme prévu. Ricky Rondo ni izina rye ry'ubuhanzi, irindi rye ni Rodolphe Shimwe Twagiramungu, umuhungu wa Faustin Twagiramungu, akaba yaritabye imana amarabira kuri iki cyumweru i Buruseli. Cyumweru wongeye kugaragara ku bwinshi. Kigali, Asumta Kaboyi. Rwanda hari hashize imyaka irenga ibiri amajwi nka yahuje abakristo bizihizaga Pasika atumvikana kubera icyorezo cya COVID-19. Nyuma y'imyaka ibiri abakristo batizihiza uko bikwiye umunsi wa Pasika, bemera ko Yezu yazutseho. Kuri iki cyumweru abitabiriye misa ya Pasika bongeye kugaragaza ibyishimo bikomeye. Aha turi ni kuri santrali ya Kanombe muri paruwasi ya Ndera mu mujyi wa Kigali. Misa ya mbere yari ihumuje. Abakristo bayitabiriye babwira Ijwi rya Amerika ko bashimishijwe no kongera kwinjira mu kiliziya ntawe ubanje kubabaza ibyangombwa bigendanye na COVID-19 cyangwa kugabanya umubare w'abitabiriye misa. Ntisanzwe pe, twishimye turayihimbaza. Ubu n'abakecuru babonye ko baje bakenyeye bameze neza, twese tuje kwizihiza Pasika. Ni byiza cyane kuba twabashije guterana, ariko rwose ubona ko bishimishije cyane ahantu hose wumvaga abakristo bishimye. N'ibyishimo byinshi, twishimye. Urumva abantu bari bamaze igihe batizihiza Pasika, abantu baraye baje mu gitaramo, urabona twazindukiye tuza mu misa. Mbese n'ibyishimo ku Banyarwanda b'abakristo, turanezerewe. Baba abakristo ndetse n'abayobozi ba kiliziya bagaragaje ko bashima Imana mu buryo bukomeye ibyo yabakoreye uyu mwaka, igabanya ubukana bw'icyorezo cya COVID-19 bigatuma bongera guhura ari benshi nk'uko byari bisanzwe.
Abakristo bavuga ko mu bihe COVID-19 yari yariyongereye wasangaga bafite amaradiyo na televiziyo barakurikiraga misa kuri ibyo bitangazamakuru ariko bakagaragaza ko bitari bihagije. Senyera kuri la televiziyo ariko numvaga bidahagije kubera ko ntabashe guterana ngo mpazwe. Kuri televiziyo haba hari ikintu kibura, hari ugusangira, ntabwo abantu basangira ijambo ry'Imana ngo abantu ngo mbese babe bari kumwe n'umusaserdoti. Kandi noneho hari no gutura igitambo cy'Ukaristiya, ngo twagituriraga kuri televiziyo ariko twumva bidahagije, tugomba kureba umugati na divayi byose tukabireba, hanyuma igihe cyo guhazwa nabwo tugahazwa. Kuri televiziyo rero urabibona neza ko ntabwo duhazwa, twamaze iyo myaka yose tudahazwa. Ubutumwa abasenyeri bo mu Rwanda bageneye abakristu bwasomwe n'abasaserdoti, abo bashumba batangaza ko bishimiye cyane ko bongeye kwizihiza Pasika bateranye. Muri ubwo butumwa abasenyeri bo mu Rwanda bavuze ko COVID-19 yagabanije ubwitabire bw'abakristu mu nsengero, ndetse ko hari n'ubwo insengero zari zarafunzwe burundu. Bashima Imana yatumye bongera kwizihiza Pasika mu ikoraniro rigari. Mushumba wa diyosezi ya Kabgayi nyiricyubahiro Musenyeri Simaragide Mbonyintege yagaragaje ko abakristu bongeye kwitabira ari benshi nyuma y'uko icyorezo cya COVID-19 kigenda kigabanuka. Kigaragara ni uko noneho bono baje, nako ntabwo ari no kuza wenda ku munsi wa Pasika gusa, ariko nibura no ku minsi yo kuwa kane mutagatifu, kuwa gatanu mutagatifu, inzira y'umusaraba yayitabiriwe cyane, ndetse no gutanga amasakramento. Ubona koko ko bari barapfukiranywe na COVID kandi ukabona ko bafite n'ubushake bwo kongera kubaka umuryango w'abakristu babo. Musenyeri Mbonyintege yumvikanisha ko nubwo COVID-19 yakumiriye abakristu mu kiliziya, bitatumye batakaza ukwemera kwabo nubwo hari icyagiye kidohoka. Musenyeri asaba abakristu kuzakomeza umuco mwiza wo gusengera mu kiliziya kurusha kwifashisha televiziyo na radiyo mu gihe cyose COVID-19 izaba ikigenza amaguru make. Ntabwo babutakaje rero nubwo ibako ryo kubugaragaza ryabaye rike ku mpamvu zitabaturutseho, ariko biragaragara ko batabutakaje kuko nyuma bongiye bagafata nk'uko bari bari imbere. Ku maradiyo no ku mateleviziyo hagiye abantu bafite impamvu zihariye nk'ubumuga nk'iki, ariko ntabwo tubuza abantu kubikora kujyayo, ariko ntabwo yavuga ngo yumvise misa. Nta nubwo bishobora gusimbura kuvuga ngo numvise misa ya Pasika kuri televiziyo birahagije. Ntabwo ari misa ya Pasika zotura igitambo cy'Ukaristiya tugahagiraho uruhare gute, ntabyo. Nubwo abakristu bemerewe gusenga ari benshi bitandukanye n'ibyariho mu minsi ishize, haracyari ibimenyetso bigaragaza ko bagisabwa kwirinda COVID-19. Abitabiriye misa ya Pasika nta n'umwe uvuyemo basabwe kuba bambaye agapfukamunwa, ndetse bagahabwa umuti usukura intoki mbere yo guhazwa. Ibirori by'umunsi wa Pasika aho abakristu bizihiza izuka rya Yezu Kristu byabanjirijwe n'igisibo cyamaze iminsi 40. Mu gisibo abakristu babikora bibuka urugero rwiza umwami wabo Yezu Kristu yasize abahaye, bakabikora iteka ryose bamuzirikana. Asumta Kaboyi, Ijwi rya Amerika, i Kigali.